We serveur, serveur, abaseriveri banga se shashe ribo. Abaseriveri uri kubabera. Rega ibirega n'amagiripe yanyishe muri ino minsi, amagiripe ameze Wowe nabi. Nari nka ko n'undi Ni mwafashe. ugusenga cyane no gufata ibihe, buriya ngasenga. Usenga sasa nyine nari nka serveur. Biteze amakuru sawa. Amakuru ko nuvuga gakeya se nk'umuntu urwaye? Hano se mufite iki? Byose. Byose birahari. Okay, njye ndashaka jus ya cocktail. Rwose. Rero zana agafanta ka Star. Uyu munsi reka ninywere fanta. Biba ari byiza, reka uzajya winywera, ni nayo nziza, kuko biriya bintu ntabwo ari sawa. Serveur ndabona ntacyo atwaye. Ese ni umuseriveri nyine, sawa mu kabari se? Hmm? Aba ari abaseriveri nyine. Ntacyo atwaye. Ariko buriya umwami Yesu ntabwo abyemera buriya. Umwami Yesu, ariko ukunda Yesu? Ndamwemera cyane. Uriya muntu. Biriya bintu byo mu ijoro ngewe biransetsa wambwiraga. Ntabwo iyo nibyo nakubwiraga. Buriya mu ijuru hazaba igitaramo kiruta icyo ku isi. Buriya biriya wigira ngo ujya uvuga ngo wasohokanye n'abantu, ngo mwageze mu ijuru se, bizabayo. Izo ngwena niyo ngo ni iki, ngo ni rikeri. Abapasi ntibazongera koga, urumva umuntu uza ngo Valence ejo bundi yarashatse, ashatse umugabo. Valence kuko yarashatse. Ubu yashatse umugabo. Agase kuki atadutumiye? Reba pasi. Komera di namwe se twaza twivugana ibya pasi, komera pasi. Pasika nziza. Kuri twese. Muri iyi minsi uri kuncanga. Si ubwa kabiri urakutaniye hano hantu. Urabona se twisohokeye. Uri kumwe na madamu. Ni kumwe na mama Marie. Ako mama Rinka arasa neza kabisa. Cyane. Hano agasa neza se. Cya kibazo ubwo cyavuyemo, ubwo mwazi. Tuba turi kugicoca ariko. Reka turi inshuti. Warakoze nawe. Ko natwe hari abantu twari twabukinze hano. Reka tubareke mube muganira, natwe turaba Ni ukuvuga ngo cyangwa muratwiganya sha. Oya, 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 byari gahunda. Ntacyo. Turi kumwe. Niko vare umva nkubaze nawe, ejo bundi rwose, ejo bundi waranshatse. Wari se cyarari aha ngaha? Ugire niko ugire gutya. Baba we. Ugire gutya, ugire gutya, ejo bundi washatse umugore. Baho. Mbese wari wasohoka utamusohokanye se? Wari waje gukora iki se? Ese nokina wowe mabuja ntabwo ugenda nyine. Uretse umvise. Ndetse burakura nubwo mwanacuye. Umvise gushaka umugore bimeze bite? Ase burara bwawe ntabwo urabura? Urasigaye ufite inshingano. None se we wise uteye intebe hano? Wise uteye intebe hano? Uti? Nese utatuye? None se mwamuje kumbaza amakuru yo kuntu nashatse umugore? None se byagenze neza? Ni vu. Ni vu. Ni vuta. Ni cya kibando nyine cyarakoze, cyakoze umuti. Ubu none se ubu ngubu kakubaza, ubu wujuje inshingano z'abagabo? Cyane. Ufite umuhoro, inkoni, Inkoni. N'umuhini. Ikibando n'umuhini. Ibintu nk'ibi na bote, ufite na bote. Na bote. Ese ko wambaye ubukabutura kandi? Reka buriya, reka mubwire, umusitari uri umusitari. Sha, Valence, Igihe rwose. cyose uba uri tayari. Twari turimo Kwanga akantu kose urambara. Twari turimo twiganira na madamu. Twisohokanye. Twari twisohokanye, twajya tukubaza ukuntu byagenze, ariko niba byaragenze neza, félicitations. Ariko ahako madamu wawe yagiye murebe mandera ari fresh. Haguruka, haguruka ugende, utangiye kuzana ibintu nk'ibyo ngibyo. Oh yes. Kandi ushatse ejo bundi. Mbaze. Reka noneho mbasigaye noneho mu ntuza, ariko hano bose Ni uko uzatwara. abana n'ibyanwa rwose bitangiye kugenda neza, umudamu. Ngogera we serveur.